ukwiye gukizwa kugeza ubwo navangura muntu yabanye na Yesu. Ukwiye gukizwa ku buryo abantu bavuga ati erega ntabwo ari Mariyeti, erega ntabwo ari uriya mubyeyi, yabanaga na Yesu. Ukwiye gukizwa babona uri kubyara baravuze ngo uzaba ingumba, bakabaza ati ariko ari kubyara kandi twaravuze ko atazapfa byaye, ni iki kibazo? Yo impamvu yabanaga na Yesu, impamvu yabanaga na Yesu. Ukwiye gukizwa waba umuyobozi, wabona Imana ikuzamuye mu ntera, batangira kubaza ati ko si ni ikihe kibazo, ni ibiki kari kugenda tungurana ati yari yatungana gose uriya mugabo ubona kuriya yabanaga na Yesu. Kubatabemera kubanyamahanga Yesu nashimwe, kubatemera umwuka wera, kubatemera imbaraga za Yesu, kubatemera ngo bati none dushira amanga tuvuga Imana. Mbwira umuntu usenye ngo shira amanga mu izina rya Yesu. Lela sharabo ngo babanaga na Yesu. Iyo ubanye na Yesu neza, uba ikibazo kubatamwemera, ukaba igisubizo kubamwemera. Igihe cyose uzabana na Yesu neza, uzaba ikibazo ku barozi, uzabangamira abacuraguzi, uzabangamira abasambanyi, uzabangamira abajura, uzabangamira abacuragura, uzabangamira za karandezi wanyu, elila kosi eremo talabo. Igihe cyose uzabana na Yesu, uzabangamira na za nyabingi, uzabangamira ibihereko, uzatambuka abazimu babwejagure kubera ko wabanye na Yesu. Duhereze Imana icyubahiro. Igihe cyose uzabana elela kosika trefa, igihe cyose uzabana na Yesu hari ibintu uzabangamira. Igihe cyose uzabana na Yesu neza, umurozi azakwimukira kuko wabanye na Yesu. Mbariza umuntu ngo ubanye nande? Ubanye nande? Na sugar daddy, n'umunyakabari, n'umujura. Mbariza umuntu ngo ubanye nande? Ese uri kwifuza kubana nande? Haleluya! Uri murifuza kubana nande? Ubanye nande? Ninde wabana nawe ntaguteze rubanda? Ninde wabana nawe akakuvura ibikomere? Ninde wabana nawe akagukunda? Vuga ngo ni Yesu. Ninde wabana nawe akagucira inzira aho zitari? Ninde wabana nawe? Mwene uyu muntu ubana na Yesu neza, inzira y'agakiza ntazayiyoba. Hari abantu bisutse bibye yuko abarokora ari abatindi. Hari abantu bisutse yuko abarokora ari abakene. Umuntu ubana na Yesu neza mu minsi iri imbere agiye kuba ari we boss. Byakozwe n'intumwa ibice byaho 4. Sinzi umuntu ubuhanuzi bumanukiye, ariko uyu muntu agomba kubwakira mu izina rya Yesu. Bice byaho 4, umuntu uri gusoma neza araza ndamuha mikoro, aradusomera guhera ku murongo wa 13. Asoma ageze ku murongo wa 18. Umuntu usoma neza yabonetse ibyakozwe intumwa dusome mu izina rya Yesu. Babonye ubushizi bw'amanga bwa Petero na Yohana kandi bamenye ko ari abaswa, batigishijwe baratangara, maze bibuka ko babanaga na Yesu. Kandi babonye uwo muntu
wakijijwe ahagararanye nabo babura icyo babasubiza, babategeka kuva mu rukiko, maze bajya inama bati, aba bantu tubagire dute ko bimenyekanye mu batuye Yerusalemu bose yuko bakoze ikimenyetso cyogeye natwe tutabasha kubihakana, ariko bagira ngo bitarushaho kwamamara mu bantu, tubakangishe batongera kuvugira umuntu wese, batongera kuvugira umuntu wese. Ariko reka dusubire twitonde gatoya, ariko kugira ngo batarushaho kwamamara mu bantu, tubakangishe batongera kugira umuntu wese babwira muri iryo zina. Bongera kubahamagara barabategeka ngo bareke rwose kuvuga cyangwa kwigisha mu izina rya Yesu. Amen. Yesu nashimwe. Aho ngaho kuri ahavuze ngo babonye, nushaka dutinda. Uyu ni Petero nande. Yesu nashimwe. Barabarebye kurusha twebwe. Ati murebe uburyo mubapangira neza. Ni mubapangira murebe uburyo mwabazimya. Bwira umuntu ngo ntabwo Imana izemera kuzima mu izina rya Yesu. Murebe ni murebe uburyo mwabazimya, mushakisha uburyo mwazimya uwo muvuduko wabo. Ariko ngo aba bagabo Yesu nashimwe ngo barushaho gushira amanga, barushaho gushira iki, uzasome ngo barushaho gushira amanga, bashira eleparashaye. Uko babarwanya ngo bo barushaho, baravuga ati bo turashira amanga kubera ko twabanye na Yesu neza. Hari ibyo Yesu yadusigiye, hari amavuta yadusigiye, hari ubutware yadusigiye, ngo barushaho gushira amanga. Bashira amanga, baravuga ati duhura n'umuzimu tumwirukana, duhura na za kanani dukubita twegezayo, duhura n'inyuro twegezayo, duhura n'amarozi twegezayo. Ngo uzahasome wumve ngo barushaho no gushira amanga. Bwira umuntu ngo shira amanga mu izina rya Yesu. Ntibita ku bari kubarwanya, ntibita baravuga ati uko byamera kose ibyo dukoze ntago ariko tubikoze, ni Yesu bidukoresheje. None nabo batangiye kubimenye. Ukwiye gukizwa kugeza ubwo navangura umuntu yabanye na Yesu. Ukwiye gukizwa ku buryo abantu bavuga ati erega ntabwo ari Mariyeti, erega ntabwo ari uriya mubyeyi, yabanaga na Yesu. Ukwiye gukizwa wakambana agatimba bakavuga ati erega mwikiga mubaza, erega mwikiga mubaza, yabanaga na Yesu. Ukwiye gukizwa bavuga ati se kutari gucuruza cyane akunguka, bakavuga ati impamvu ntabwo muyizi, ntabwo muzi impamvu acuruza, ntabwo muyizi. Amaze igihe abana na Yesu. Ukwiye gukizwa babona uri kubyara baravuze ngo uzaba ingumba, bakabaza ati ariko ari kubyara kandi twaravuze ko atazapfa byaye, ni iki kibazo? Yo impamvu yabanaga na Yesu. Impamvu yabanaga na Yesu. Ukwiye gukizwa waba umuyobozi, wabona Imana ikuzamuye mu ntera, batangira kubaza ati ko ni ikihe kibazo, ni ibiki kari kugenda atungurana ati yari yatungana gose uriya mugabo ubona kuriya yabanaga na Yesu. Kandi uyu mugabo yabanaga nawe yakoze imirimo n'ibitangaza, ntabwo ari umugabo usanzwe. Umuntu aravuga ngo wisunze umugabo nawe. Aba bagabo bava ngo babanaga na Yesu. Ninde muntu wabanye na Yesu agapfapfana? Tuhereze Imana icyubahiro we. Ukwiye gukizwa ku buryo abantu bavuga ati ariko se biti ko ari gutungurana cyane.
yo yabanaga na Yesu ngo babibonye bari kubavuga ngo barushaho gushira amanga aravuga ati dukoze bica ahubwo tureze bari cyo ati dukoze bica reka turushaho gukora n'ibindi ngo bashira amanga kubatabemera kubanyamahanga Yesu nashimwe kubatemera umwuka wera kubatemera imbaraga za Yesu kubatemera ngo bati none dushira amanga tuvuga Imana mbwira umuntu usenye ngo shira amanga mu izina rya Yesu lela shala ngo babanaga na Yesu. Iyo ubanye na Yesu neza uba ikibazo kubatamwemera ukaba igisubizo kubamwemera. Igihe cyose uzabana na Yesu neza uzaba ikibazo ku barozi, uzabangamira abacuraguzi, uzabangamira abasambanyi, uzabangamira abajura, uzabangamira abacuragura, uzabangamira za karandezi wanyu. Elila kosi eremo talamo. Igihe cyose uzabana na Yesu uzabangamira na za nyabingi, uzabangamira ibihereko, uzatambuka abazimu babwejagure kubera ko wabanye na Yesu. Duhereze Imana icyubahiro. Igihe cyose uzabana elela kosika trefa igihe cyose uzabana na Yesu hari ibintu uzabangamira. Igihe cyose uzabana na Yesu neza umuroza azakwimukira kuko wabanye na Yesu. Ako hari abantu bafite kwizera ngo bahereze Imana icyubahiro. Hari afite ikizakubwira ko wabanye na Yesu hari ibintu uzabangamira. No mu rusengero hari ibyo uzabangamira, muri korali hari ibyo uzakubita, mu kidiyakoni hari ibyo usanga, mu materaniro hari ibyo usanga. Bazambara bahindura uvuga ati byo ni biki mwambaye. Haleluya. Igihe cyose uzabana na Yesu hari ibintu uzabangamira. Bwira umuntu ngo igira ibintu bangamira mu izina rya Yesu. Umuntu wabanye na Yesu ufite ubushuti na Yesu ashira amanga, ashira ubwoba nk'intare. Tumbereze icyubahiro. Umuntu wabanye na Yesu neza ashira ubwoba, ashira amanga, akabangamira inzobo zacukuwe, akabangamira abacukuye inzobo. Yo wakwereka inzobo zano data arimo asiba proresha rabo. Waje gushaka iki? Waje gushaka Imana mu muntu wabanye na Yesu neza, wizeye neza ko ibikuri maraza kubibangamira. Ko byamera kose uravuga ati hari umuntu uri mu rukiri, hari umuntu hari ibizengereje, Imana ishobora kumukoresha. Yabanaga na Yesu neza. Alila la sharabo toki enemo. Iyo turimo tugana abashumba, tugana abatambyi, tuba tubagana kuko babanye na Yesu neza. Umuntu avuga ati ubwo babanye na Yesu neza ibinjengereje bashaka gukubita bakegezayo. Mbariza umuntu ngo ubanye nande? Ubanye nande? Na sugar daddy, n'umunyakabari, n'umujura. Mbariza umuntu ngo ubanye nande? Yesu uri kwifuza kubana nande? Haleluya. Uri murifuza kubana nande? Ubanye nande? Ninde wabana nawe ntaguteze rubanda? Ninde wabana nawe akakuvura ibikomere? Ninde wabana nawe akagukunda? Vuga ngo ni Yesu. Ninde wabana nawe akagucira inzira aho zitari? Ninde wabana nawe akagukiza iminsi bibi? Ninde wabana nawe akamenya izo bari gucukura? Ngo barabareba, barabitegereza, barabareba, baravuga ati aba bagabo impamvu bari gukiza babanaga na Yesu. Baravuga ati tugerageze turobye tubacubya. Mbere gukomeza gukora ibitangaza muri iriya zina rya Yesu. Ntibakoraga ibitangaza mu izina ryabo. Baravuze ngo ifeza n'izahabu ntabyo dufite, ariko icyo dufite turakiguha mu izina
mu izina rya ba nyina se, rya ba se wabo, baravuga ati turakiguha mu izina rya Yesu. Baravuga ati bari gukora ibitangaza mu izina ry'uwo mugabo, mubitondere mu buryo mubazimye. Bibiliya iravuga ngo barushaho gushira amanga, bashira amanga. Gerera lasha. Hari igihe kizagera dukorera Imana mu bihe bikomeye. Igihe tuzakora Imana mu bihe bikomeye. Hajya uzakora Imana banagukubite, hajya uzakora Imana banakwange, hajya uzakora Imana banakuvuge. Ariko igihe nikigera ukuri kuzagaragara, duhereze Imana icyubahiro. Ndagira ngo duse igihe cyose uzabana na Yesu neza, hari ibyo uzabangamira. Icya kabiri, uzaba igisubizo. Umuntu wese wabanye na Yesu aba igisubizo mu bantu, aba igisubizo mu muryango iwe, ahera iwe. Vuga ngo ngiye guhera iwanjye. Umuntu wabanye na Yesu neza aba igisubizo aherewe mu rugo. Ubuzima bwo mu rugo burahinduka. Nimba ari umudamu wagize akabana Yesu neza, batangira kumwita mama pasiteri. Naho umugabo yaba ari umunyakabari, izina ry'akabari riva bakavuga mama pasiteri. Twagiye kwa mama pasiteri, utangira kuba igisubizo uhereye mu rugo wawe. Haleluya! Umuntu wabanye na Yesu neza aba igisubizo, abana bakagira umuco mwiza, bamwonkaho amashereka y'agakiza, bagira imico myiza. Iyo ubana n'indaya, abana bazahinduka indaya. Ariko nubana na Yesu neza uri umubyeyi, abana bazakura bavuga Yesu. Yabanaga nande? Yabanaga na Yesu. Wowe urabana nande muri iyi minsi? Igihe cyose uzaba mu buzima bwo kubana na Yesu neza, amateka yawe azahinduka. Bizakura bigende mu nzu y'Imana. Iyo bigeze mu nzu y'Imana, ubana na Yesu neza, urusengero rurakumenya. Iyo nje guterana ahangaha, aha niho mbarizwa, niho natangiye kuvugira Imana kurushaho. Nkinjira mu muryango hari, kandi ntabwo ndi pasiteri. Nkinjira mu muryango na kamarete, ari umudiyakoni hari, aravuga ati arinjije. Ariko arituvuga ati amen, araje. Ndabeshe? Araba atatu witeka, ntacyo, turagira ibihe byiza. None iyo bavuze atazabwiriza, bakamye nzabwira, bahita ati yawe tata we. Haleluya! Ntabwo ari izindi mbaraga, si amashuri, si ubuhanga, yabanaga na Yesu. Haleluya! Igihe cyose uzabana na Yesu, urusengero ibintu bizahinduka. Muri baha twicaye, inama zateranye ari nyinshi ngo bino hano hahinduke biranga. Ziraterana ari nyinshi. Marete cyo muri nyozo rabizi. Ziraterana ngo turebe ko hazajya amakaro biranga. Ariko umunsi umwe abantu babana na Yesu babiri bahagurutsa amakaro, ajyamo mu mwanya muto. Barongera bararakara ati nyamara sound proof yajyamo na parafuru. Yubana na Yesu hari ibi uvuga ijambo Yesu akariherekeza. Icyo nkundira Yesu ntabwo agaragara ngo banamubone. Wowe uravuga ngo nyamara sound proof yajyamo, ukumva uravuga ngo mwana wanjye ubwo bivuze nzakora igitangaza. Agahita ati ntuvuge n'ibintu byinshi, igendere. Abapinze ngo cheka nimba rozaza uyashyiremo. Kuzeza Imana cyubahiro. Uyubana na Yesu. Ariko wari wabona umuntu ubwira umuntu na hano barahari. Waragiye mu Buhinde, umuntu wa Yesu muramwitiranye. Umuntu abaragiye mu Buhinde agiye gushaka ko yabyara bikanga, bakamubwira ko atazabyara. Na hano barahari. Wahura n'umuntu ubana na Yesu neza, akakubwira ati Imana iguhaye impanga. Nta kinini naguhaye, nta n'umubiriza gukandiye. Nta mubirizi, nta kinini, nta natwa. Arakubwira ati iguhaye impanga, amen. Ati atereza Imana icyubahiro. Ati ibi ndi kuvuga nibyo cyangwa sibyo?
warangiza wataha rya jambo yavuze kubera ko ubana na Yesu neza. Yesu akohereza abaganga batagaragara, akohereza abadogiteri batagaragara, bakamanuka yigaramiye, bakaza bagakora operation mu nda yawe, bagakuramo ibibyimba mu nda yawe, bagakuramo amarozi mu nda yawe, bagakuramo indwara mu nda yawe, bakakukoropa. Mu gitondo ukajya kumureba nyuma y'icyumweru 2 ukajya nuvuga ngo ninjye wa mugore. Haleluya! Erebo la kosika dra. Nawaze ngana misimba Imana iramugirira neza. Yakugira neza humura. Ari dosiye Imana nasize muri Bibiliya, Imana igiye gukora ikintu gikomeye. Hari umunsi twasenganye na Masimbi. Afite akana k'Yakobo n'akabose pe. Akanira bya umwana we aramuzengereza, ahora n'ibigeragezo, bamutera inda shara babara, abukate shara. Tumwana wanje shara tararushe, ariko Amasimbi akabana na Yesu. Dureze Imana icyubahiro. Akababana na Yesu. Amasimbi akajya gusenga, akaza kandi bazini yawe erarisi mukozi w'Imana, wansengeye umwana wanje ubuwerarisi. None n'umwana arasenga kandi kakakara kabisa, kananutse kizahare shamana, kakakara kananutse. Bana Yesu ni byiza we. Rimwe ndi gusenga n'ubuhamya buhari. Misi mike mugiye kumubona hano cyane, agiye kuzaza kuvugira Imana cyane. Uwo mwana ngiye kumubona umunsi umwe turi gusenga nawe, arambwira ati senziga imashini sinibuka niba yarayize, sinibuka ese ubu nakora iki kuko nuba byacanze. Imiryango yaramujugunye asigana mama wenyine. Shuti yanjye Imana izagutabara. Ubana na Yesu, upfa kwemera Yesu ukava mu byaha ukava ngo ngiye kubana na Yesu neza, abantu bazakubona. Turi gusenga na Masimbi na Isimbi, Imana yava ngo singuhaye umugabo w'Umunyafurika, nguhaye umugabo w'umuzungu w'ibogari. Iramubwira ngo abantu bazamwambara, bazambara umugabo wawe bazaba ari abazungu. Nguyu umubyeyi byarabaye nguyu. Masimbi ndabeshe byarabaye. Iramubwira ngo uyu mwana basuzugura, uyu mwana babyariye iwawe, uyu mwana abantu bose biza amazina, uyu mwana yabaye iciro ry'umugani, mwubakiye izina kubera ko wabanye nanjye neza, minduye amate alalashara. Isimbi yarambwira ati igihe cyose uzabona umuntu w'inzahare uzamubwira ngo Imana yantabaye, nawe izamutabara. Twatashe ubukwe Mama Rititse, hari igihe utaka ubukwe ukumva ko utashe ubukwe. Shiramo kositimu ntaho ubukwe ku Gisozi hari ahantu utangwa n'imbarikate n'iki sinibuka aho sha kubitamo kositimu, kubitamo karuvati mene igituzi karimbura amabuye, kubitamo ikirato ndatebeza nk'umuntu wahanuye. Ubundi bahanuzi bakoze Imana bashumba, nimba hari ibintu biryoha nukwicara mu gitaramo Imana yavuze, nukwicara mu gitaramo Imana yavuze. Nimba hari ibintu biryoha nukwicara mu gitaramo Imana yakubwiye ngo ndagutubye genda uhanure, ukicaramo ubushigashiwe. Bari bazoza protokoli zo kunyicaza, abanegeze mu marembo bese ngo babaga bari bareba ati araza jari. Ibaze ko namutashye n'umugabo nsanga n'umuzungu aranzi, baramubwira ati wowe ntago dutunguye, turakuzi wowe turakuzi. Jubana na Yesu ugira amakuru kandi wa mwisi abandi batagira sha. Ubutuye muri quartier wicanye n'abantu ukajya wumva amakuru abandi batari kumva. Yesu akajya kwa mwana wanje ndaza gukoresha mukanya, mwana wanje mukanya ndaguhindura amateka, mukande kanya uraza guhagurutsa ikirema.
yubana na Yesu. Uricara ukajya wumva amakuru abandi badafite. Yubana na Yesu. Utura mu karere ukajya ugira amakuru abandi badafite. Ubwo umuntu ngo ubana na Yesu neza. Sha cyane ndabutaha eremandora ndicara mpita njya kureba ba marene bari babiri. Nubukwe nubwame namwe ubukwe ba pare bari babiri bazungu. Turatebeza ayo batugungwa n'Imana izanabara. Niki gituma namwara isimbi yande agasekera agaseka. Baje kumusenya yazamutse n'ije yirebera. Mbyamira ku mafoto yazamaga n'ije yirebera. Areba karira akibuka uburyo ngo mami wamaye n'igihumbi nazagushima. Imana ati nduwiteka zakuzengurutsa amahanga zakwicaza. Ikintu nkundira Imana uburiza hare ya rushati uba musi y'icyuma ikagusanga yubana na Yesu neza. Naho waba munsi y'intebe ahantu batakuzi bakwihanagurizaho. Yubana na Yesu neza aragutabura akakuvana munsi y'intebe akakwicaza aho ashaka kukwicaza. Duheze Imana icyubahiro. Kora ubukwe. Ufite amakuru ambwira ko agiye kuza kuba muri Kigali mabwa nijoro. Uzareba inzu agiye ibiza arajya aturamo. Aragaza hano guhanurira ahangaha. Mama mbwira umuntu ngo ubana nande. Bareze umuntu ubana nande. Ubana wakumariye. Koko sha ngubwa neza. None bankora surprise aje gutanga impano. Ubundi ubukwe maze natangiye gusenga abantu imyaka 15. Dore uko ngana muri ADPR. Ubwo bukwe n'ubwa gatatu nabonyemo impano ziruta izindi. Ariko ubwo ngubwo bwaruse ubundi nubwo umwana ukwa Munezero nawe yarankoreye agasha dayimoni arazica. Ahamagara umugabo we n'umuzungu baramanuka bari kubyina babyina barangubira ati ngwino tubyine kwa isimbi turabye nkabane kaci nanjye ntiga kudansa nkavuga ntacyo kandanse we bwira umuntu ngo hari igihe uzadansa hari igihe uzaba ntacyo reka mbe dansaho gakeya. Ngiye kubona mbona baterura akantu gafunze neza gafunze mu gakado gato gafunze neza. Nari maze igihe ndi kubana ari kuwiteka ko ngiri kugira ibiciro by'amadolari. Aya madolari azava hedi. Hari amafaranga umuhanuzi yemera kurya, amafaranga uhekenya Imana ikishima, na amafaranga uhabwa n'umuntu wasengeye ariko ukubwira ngo ibyo wambwiye byarasohoye Imana ukorera narayibonye. Ayo mafaranga y'umuhanuzi yariye no mu ijuru barishima. Ayo na amafaranga urya ntazeho urubanza. Apana babandi bishuza. Abishuza mbwira abahanuzi bishuza muzapfana ubukene. Senga Imana amavuta azambuke abusengera abasubizwe bazakuremera ikiremereye. Ubusubana narishwe n'inzara we ntubona nunyenyereye. Ntabwo wangira ishyari, ntabwo ntiwaruka ngo bifate. Dore sige nkira hanga apaske kawe. Icyo umuntu ngo icyambere n'iki ni ukubana na Yesu neza. Koko bankubita kamviro akantu gafunze bye hajya nyenganyiza ariko sa ahantu harema Agaciro. Ndatana wese akantu Agaciro kashege asaka kantu ni konaje nagakikanyeganyegamo ariko witeka we ako kantu nakajyana ugahita ukajyana mu cyumba muri shambure. Takajyana muri shambure ngirashe nishere sinza kantu umuzungu apfunyikiye sinza kareko cyena ndagapfundura cyo
sanga ni idolari shanda bwa nayiwe data we katika jina la Yesu. Ariko uzi umuntu uguha idolari afite ubukwe wabanaga nande? Ndagira ngo sengera abantu bifuza kubana na Yesu neza. Nta muntu ubana na Yesu utakara mu nzira. Ubana za ngombe n'iki na za nyabingi azatakara mu nzira. Ariko umuntu ubana na Yesu neza ntabwo azatakara mu nzira. Nta muntu ubana na Yesu uyobeye inzira. Iyo ubana na Yesu neza la maritisi ya kunasa. Oya hagarara maritisi. Oya manukuza hano tere haleluya. Manukuza hano tere haleluya. Reba mama maritisi. Nta mama we na papa we ariko yabanye na Yesu neza. Reba shaka unarebera muri net. Zamurara. Haleluya. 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 Imana ishimwe. Yubana na Yesu neza. Uri imfubyi arakurera akakudekora kavuga turagapfubyi kanje. Yowe data we yubana na Yesu neza utata we. Bwira umuntu ngo gahunda ni ukubana na Yesu neza. Chikakureba uvuye mu byombo, uvuye mu kazi ko mu rugo, warakore mu 5 ubana na Yesu neza, akajya ngo nzakuzamura, nzakugira umuntu ukomeye, nzakwicazanya n'abakomeye. Ubana na Yesu neza akakuvana mu butayu akakwicaza ku ntebe. Trola sharabo yama. Abantu afashe muzamuke mutere haleluya ndayibahaye. Mwene uyu muntu ubana na Yesu neza inzira y'agakiza ntazayiyoba. Hari abantu bisutse bibwiye yuko abarokora ari abatindi. Hari abantu bisutse yuko abarokora ari abakene. Umuntu ubana na Yesu neza mu minsi iri imbere agiye kuba ari we boss. Narasenze umwuka w'Imana arambwira ngo igihe cyo kwanga gasuzuguro k'abadayimoni ku bakozi b'Imana cyageze. Ko Imana iguhaye ubwenge bw'ijuru urasubizwa nturengwe. Yitaguhaye ubwenge bw'ijuru urasubizwa ukarengwa. Wamara kurengwa ugakora amakosa. Iyo iguhaye ubwenge bw'ijuru uhora uri maso ntabwo urangara. Yesu aguha ubwenge bw'ijuru mu izina rya Yesu. Ubwenge bw'ijuru na amacenga Imana iha umuntu mu bintu byose akora akaba afite amacenga. Aba ni abantu Imana igiye kugira abayobozi. Topera shala bori ya man. Lela enewa kotara biri gerefori ya man. Icya gatatu ubwira Imana ngo Uwiteka nunabara uzame kurenganura byibuze abantu 5 mu buzima bwanje. Duherese Imana icyubahiro. Nunabara uzame kurenganura abantu 5 mbarenganure basi nzajya ngo hari abantu arenganuye 5 ndabarenganura kandi ndabaruza hano muragiye. Muzamuri bwa dusenge. Saba Imana igikundiro, saba Imana ubwenge bw'ijuru, saba Imana ubumenyi lepaye kandi uyibwire ngo Mwami uzandinde kurengwa singasubira inyuma. Mana mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Trolera la sharabori. Le kotamando la elefoni. Tugeze kuri uyu muntu wa 4 dusanze twahita tugira icyifuzo muri aya mavuta tugasaba igikundiro. Dusabye igikundiro.
mu baturanyi, mu bavandimwe, mu nshuti, aho tunyura, aho tugenda, dusabye igikundiro, aho duca dusabye igikundiro, aho tuzajya dusabye igikundiro, muri karisi dusabye igikundiro, mu rusengero dusabye igikundiro. Kotarabirimo trefari ama dusabiye abantu igikundiro. Icya kabiri mwami, tubasabiye ubwenge bw'ijuru, tubasabiye ubwenge bw'ijuru, tubasabiye ubwenge bw'ijuru. Talala shala boy, tubasabiye ubwenge bw'ijuru, dusabye ubumenyi kandi uzabarinde kwibagirwa, bazajye bibuka ahantu wabatabariye. Twirukanye kwipinga, twirukanye kwisuzugura, twirukanye kwigaya, ahubwo uyu muntu ahantu agiye guhagarara hose uzahagarare nawe. Tumutetse muri uriya mwanya mu izina rya Yesu, yicaremo akorera Imana, yicaremo agukorere. Tugukomeye amashyi ikoze mu izina rya Yesu, amen.